imiti arayimpeza ndayinywa noneho akaba arafite umuti wo kuntera nyine ariko awuzana upomse uri mu iserenge aje kuntera arasusumira noneho asusumire tubahaye ikaze bakunzi ba Dreams TV 230 n'ubundi ni wa musore wanyu usanzwe bazanira ibintu ko mubishaka nuko mubyifuza umunsi ku wundi tukazamuka imisozi tukamanuka iyindi indego ari byo mataba n'ubundi tubashakira bya bindi mwadutumye kugira ngo tubibagezeho kugira ngo namwe mukomeze munezerwe aho muherereye mwese. Uyu munsi n'ubundi twabazaniye umutumire ariko kandi reka tubanze dutange pole ku bantu bari muri situation zitandukanye cyangwa se mu bihe bitandukanye dukomeza n'abari muri ibyo bibazo kandi dusaba n'abandi bose kwishimana n'abishimye twabane n'abababaye isi ni kwimera ni imisozi n'amataba no kuzamuka no kumanuka niko bisanzwe. Uyu munsi rero twabazaniye umutumire nkuko mumubona hano mu jisho rya Dreams TV 230 twamushatse kenshi kugira ngo tuze kuvugana nawe imyanya iragorana ariko uyu munsi twamufatishije. Imana ihimbazwe cyane, tuguhaye ikaze wa. Urakoze cyane. Uratangira wibwira abantu twibwire kugira ngo turushirizeho kumenya ubundi tubone ukuntu twinjira mu kiganiro neza. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Harera David. Yego. Umupapa mfite umudamu umwe n'abana 4. Yego. Ntuye hano Nairobi, Kenya. Urakoze ngo nuko nguko. Yego. Urakoze cyane. Ndibaza ko abakuzi urabibukije abatari bakuzi nabo barushirijeho kumenya n'ubundi. Yego. Hanyuma uyu munsi turaganira n'ubundi ibintu byinshi kandi bitandukanye ariko turibanda ku buzima busanzwe nibyo cyane twibandaho. David waje ryari ino muri Kenya? Muri Kenya nje vuba cyangwa umanutse vuba? Nje vuba. Muri Kenya nje vuba ariko mbagize nk'imyaka 6 gusa. Uratuye wa? Ndatuye. Uratuye kuraga ngo uhabaye vuba? Nageze no 2015. 2015. Yes. Warageze no 2015 no kuvuga ngo ino urahatuye? Urahatuye rwose. Si cyane paraporo y'abahantu hanze ariko naje paraporo nabo natanze. Ubwo bivuge ko mpatuye. Abo watanze ubwo bariyumvise bazazubaheza amaherekezo y'igihugu cyane. Ubereka amashortcut. Yego. Nuko David umaze kugera ino wasanze niki kintu cagutunguye cyane ugeze ino uvuye iriya ruguru? Ikintu cantunguye ino navuga ko nta cantunguye cyane ariko ikintu cantunguye ni ubuzima batubwiraga tukiri ruguru bwo muri Kenya. Abantu bacuruza ibituri mbese natunguwe no kubona ubuzima butari bugoye kimwe nuko bavugaga bugoye. Sanga ubuzima n'ubusanzwe ni nk'ubw'ahandi hose. Nico kintu navuga ngo cantunguye kubera ko naje nyine numva ko ari ahantu hagoye ari ahantu hakomeye. None waje witeguye gukora imbaraga zose wazizanye cyane ngo shiko usanga n'ubuzima busanzwe. Sanga n'ubuzima busanzwe kimwe n'ahandi hose. Wa mugabo yaravuze ngo yatunguwe no kuja gukamisha ku cuma. Wewe ntizagutangaje ukuntu wagiye gukamisha ku cuma waruherutse gukamisha mu kiraro? Ivyo nyine byo bitewe n'ahantu ubugeze abari ngombwa nyine ubuzumva kubera ko hano hatari inka zacu waje gukama hehese gukamisha ku nyine ku cuma bari ngombwa. David hari ubuzima bwawe nigeze kumvaho gato nibwo nshaka n'ubundi kudukonjoreraho cyane. David ninde? Ubwo buzima ni ubuzima bujanye n'imibereho ukuntu David yagwaye n'ukuntu yakize. Nico kintu tugiye gutindaho cyane. Amakuru ndakubwiye ahubwo
ko ntunguye. Abanyamakuru rero nicyo tubereyeho ni ukugira ngo dushakishe amakuru. Ushobora gusanga hari ahantu byanditse muri agenda nkakubitamo kudeyi nkaba ndayatwaye. Ubwo rero ngaho dukonjorereho bukeya twumve ukuntu bimeze cyangwa se uyarambure. Murakoze cyane, mugize neza. Hanyuma kurwara, ndatekereza ko indwara narwaye iramenyekana mu bantu benshi nyine kubera ko narwaye cyane. Hari 2019. Icyo gihe narwaye indwara itarabashije kumenyekana cyane, gusa nyine yagiye itanga ibimenyetso abantu bagakeka iyo ariyo, ariko ntabwo yabashije kumenyekana cyane. Ariko jewe mfatwa umunsi wa mbere nafashwe ndi mu ikanisa twicaye bahababwiriza, hari nka 5:00 gutya z'amanywa. Noneho mfatwa mpumagira, mpita mpumagira. Umuntu wari ku ruhande rwanje arabaza ngo se wagize ikihe kibazo? Nyine umutima wari mutera cyane. Noneho njyewe nyine ndavuga ati sinzi ukuntu nabaye nyine ko numva ndi guhumagira ngasa n'umuntu wikanze, sinzi ukuntu bimeze. Noneho umuntu aravuga ati sasa reka dusohoke, wihangane dusohoke kujane ku bitaro, cyangwa nyine turebe ukuntu nyine ugera hanze wenda witeza amabeho donc. Ambwiye gutyo. Noneho nanje ngira ngo mpaguruke, nije guhaguruka mpita nikubita hasi. Aho ukiri mu ikanisa. Noneho ibindi byakurikiyeho ntabwo nabimenye, naje kwisanga ndi mu bitaro. Noneho ubwenge wabuherutse igihe yambwiye ngo nidusohoke, tuje hanze. Nicyo gihe naherutse ubwenge, naje kugarura ubwenge nyuma y'amasaha 28 ndi mu bitaro. Uwo munsi hari 5:00 z'amanywa, burira buraca, naje kumenya ubwenge bukeye ku munsi wa kabiri. Nsanga nyine ndi mu bitaro, ndimo amaserumu, abantu baranzungurutse. Ndabaza ngo ese byagenze gute, bimeze gute? Nyine babasha kunsobanurira. Nabaye aho ndarwara buce, bampa transfert mu bindi bitaro bita ngo ni Mbagati za hano Kenya. Ngera Mbagati, nahageze uwo munsi nabo barongera mpine transfert igaruka kwa Marusi ngo ni umuspecialiste nyine wari kumpima iyo ndwara bambwiraga ashobora kuba ari. Ngere kwa Marusi nabo barongera mpine transfert ya German Hospital. Mbese muri ico cyumweru nageze mu bitaro 7. Buri munsi bampaga transfert, bakampa transfert, kandi narashikaga bakampima. Noneho bakambwira ati turabona indwara ariko kandi tubona ikiyitera neza, tibayibone nyine ngo bayisobanukirwe. Bigatuma abantu bakundi mu specialiste, nahagera naho bakampima nabo bakantuma kundi mu specialiste nyine. Nuko ariko ico gihe waza kuntuma Kenyatta Hospital. Niho naje kuvurirwa, ngira n'amahirwe nyine ndoroherwa nyine ndakira. Ico gihe byagenze gute kugira ngo ubugwaye ubundi umuganga namara abe yoshaka wenda kugutera umuti utariwo? Saa 4 za mu gitondo. Noneho haraza kurya bazagenda baheza abarwaye imiti. Agera ku gitanda canje azana nyine imiti arayimpeza ndayinywa. Noneho akaba arafite umuti wo kuntera. Nyine ariko awuzana upomse uri mu iserenge. Aje kuntera arasusumira. Noneho asusumire aba umuti ntabwo uri kugenda. Ariko je ntabwo nabonaga ko umuti utahawe ugenda, ahubwo nabonaga afite nk'ukuntu ari gususumira, ari kujuguma. Noneho ahita pompora wa muti awusubiza mu icupa. Akaba arafite gutya amazi mu gakombe gatoya. Aravuga ngo reka ngo pima amazi ngo arebe ko agenda. Noneho njye ntabwo natekereje ko agiye kuntera amazi. Noneho agupimireho amazi arebe ko amazi agenda umuti wanze. Ampimireho amazi arebe ko amazi agenda umuti wanze. Noneho njye ntabwo natekereje ko agiye kuntera amazi. Ubwo si amazi agenda yari kugaruka cyane. Nyine kubera ihari nari ndimo, kugira ngo ntekereze vuba ko umuntu agiye kungirira nabi, ntabwo nabitekerezaga vuba kuko nari ndwaye ndemze, umuntu ari kumvura, ntabwo numvaga ko umuntu uri kuje kumvura ariwe wangirira nabi. Noneho haje kubinyereka rero apompa y'amazi, kurya amaze kuyapompa gutya ayafite nk'uko agiye kuyantera. Undi muganga ahita yinjire wa mukobwa arikanga, yikange ahita atibura
y'amazi hasi nyine yaserenge hasi ahita ibure hasi ahita asohoka noneho asohoke wa muganga nawe arinjira noneho nawe yinjire yikanga ikintu kibaye aravuga se bigenze gute araza atora yaserenge apompe abona n'amazi nyine gucya naho yari apompe muri ka gakombe kari kakiri aho ngaho nuko noneho wa muganga aratangara avuga ibi ni ibiki noneho mbese uyu muntu ibi nibyo yaragiye kugutera ngo yaragiye kugutera amazi ndavuga ati njye ntabwo mbizi yaje kuntera umuti ambwira ko umuti utahawe ugenda ngo reka mpimireho amazi noneho nyine njewe sinari kumwangira nyine kubera ko ntari nzi ibyo ari byo nuko noneho wa muganga ahita atangara kurya gitangaye hinjiramo abandi babiri n'abandi baganga babiri nabo nyine baratangaye cyane ubwo se wa muganga uracara aho wa wundi yahunze yagiye yahise nyine abitibura ahita asohoka noneho abaganga bankorera kansaringi bambwira ko ari umuganga yarazi ikintu ari gukora ariko nyine mbona nabo batangajwe n'ikintu cyari kibaye nuko ariko nyine nyuma naje nyine kumenya ko nawe atari bo babyikoreshaga nyine uwo muntu barabimukoreshaga nyine uwo munsi bahise banamwirukana le même jour bahise banamwirukana uwo munsi nyine gusa nyine yagize ibahati mbi baramwirukana uko nyine byitwa nyine ko shitani yari yamuteye ariko ntabwo naramubabariye kubera ko nyine nawe ntabwo yari we yari satani ikindi kandi yari abantu bamukoreshaga ariko ntabwo kubera ihari nari ndimo ntabwo imitekerereze yanje yihutaga cyane ku buryo nahitaga ntekereza ko agiye kuntera amazi ari bunyice mbese umaze kubona abaganga umaze kubona reaction y'abaganga wewe umaze kwibona wewe wabyakiriye gute narikanze ko nawe sena uyu muntu yaraje kunyica turafiki ijambo rya mbere ntabwo nari muzi ikindi cya kabiri ntaco twapfaga ikindi cya gatatu noneho nkareba ukuntu ariwe muntu waruje kumvura ariko noneho akaba ariwe waruje kunyica ico kintu nyine carankanze bituma ahubwo nabikurikirana cyane kugira ngo menye impamvu umuntu yaraje kuntera amazi tutanaziranye nyine mbikurikiranye nyine menya amakuru nyuma nuko ariko nyine Imana yarahabaye kubera ko Imana yaranyimanye mbese ntabwo yashatse ko wenda mpfa muri ico gihe ubwo se ni wewe wabigejeje ku buyobozi bw'ibitaro cangwe niba abaganga babivuze n'ubundi kugira ngo ngo wenda bibe byomugiraho ingaruka noneho abaganga ubwabo barabivuze ariko noneho nanje mbwira dogiteri w'ibitaro ndamubwira ati rero hano habaye ikibazo ejo mutekerereza ukuntu kimeze ndamubwira ati rero muramuka mutabinsobanuriye nzarega ibitaro kubera ko nta kuntu mwaba mufite abantu muri kuvura akaba ari mwe muza kubica kandi abahamya ni abaganga bawe n'abarwayi babonye ukuntu byagenze hano ejo nyine dogiteri asaba imbabazi asobanurira ukuntu byagenze nyine nuko ambwira ko nyine n'uwo munsi yahise yirukana uwo muganga nta nubwo nongeye kumubona gusa twaje guhura nyuma nyine mu buzima busanzwe ariko ntaco twigeze tuvugana kuri ico kibazo nyine noneho waramubabariye birashira naramubabariye cyane kandi urakira ku mutima naramubabariye ndakira ku mutima n'utari we n'uwabimukoresheje bose narababariye cyane pole cyane wihangane rwose kandi Imana ishimwe yahakubereye wihangane rwose ariko icanteye imbaraga zo kubabarira burya kugira ngo ubone imbaraga zo kubabarira umuntu agukoreye ikintu nk'ico ntabwo biba byoroshye ariko natekereje nyine ko atari bo bafite umugambi ku buzima bwanje wenda ku buryo bahita baburangiza noneho ndebye aho Imana yagiye incisha aho Imana yagiye insimbutsa ndavuga nabo nyine reka mbababarire ndababarira tu urababarira nico canteye imbaraga noneho ni byinshi wagiye ubabarira abantu ubundi nje mu buzima busanzwe ndi umuntu ugira imbabazi nta kintu wampemukiraho mu rwego ntabonera imbabazi niko ntekereza nta kirambaho ntabonera imbabazi n'ubu ntekereza ko nta kintu umuntu yankorera tababarira hanyuma David rero muri ibyo bihe byose waciyemo bitoroshe bigoye rwose ibihe biremereye kandi ibihe bivunanye by'ubushobozi ndetse utari umurengera niki kintu ni irihe somo byaguhaye muri societe hano mu bantu twese gutya niki byakwigishije
murakoze cyane. Urabona uri muri iyo situation ibyo ari byo byose ntabwo wareka kwiga. Yego. Ikintu nabashije kwiga ndamenya, nariyize njewe ubwanje ndimenya. Ikindi kandi menya agaciro mfite ku bantu. Ikindi menya imbaraga z'abantu ku buzima bw'undi. Ikindi cyane namenye imbaraga z'Imana. Nabashije kubona Imana kubera ko ntabwo byari byoroshe. Rero hari imbaraga zisaba imbaraga z'abantu, zisaba imbaraga z'Imana. Mbese nabashe kwimenya njewe ubwanje. Ikindi mbasha kumenya abantu kuri nje n'iki, mbasha kumenya abantu. Ikiruta byose mbasha kumenya imbaraga z'Imana. Hanyuma se muri ibyo bihe kurumva ko wazungurutse ibitaro byinshi n'ubushobozi bw'inahangaha twese tuzi, ese byagenze gute? Ni gute byagenze kugira ngo ube wava muri iyo situation? Murakoze cyane. Iyo situation yari igoye. Urumva nabonaga transfer buri munsi mu cyumweru, kandi nazengurutse ku bitaro bikomeye bimwe bisaba amafaranga menshi. Ariko burya iyo ikintu cyose kikubayeho Imana igutegurira n'abagira neza bazagufasha. Imana yampaye abagira neza. Imana yampaye abagira neza baramfasha. Nari mfite umuryango, ariko ndatekereza ko 80% nafashijwe n'abantu b'Imana. Imana yantumyeho. Kubera ko mbona no gushimira umumama ari muri Amerika. Imana imuha umugisha, ni umugira neza mwiza. Ni umuntu wangiriye neza ntazabyibagirwa. Ni umuntu twari tuziranye buke bushoboka. Nta n'indi relationship twari dufitanye cyane, ntitwanavuganaga. Ariko yamenye ko ndwaye anyitaho, aramvugisha. Hari igitondo kimwe yanyohereje $1,000. Icyo gihe nari ndi Kenyatta ndi kwivuza. Ubona $1,000 zirashitse. $1,000 yazohereje kuri banki. Nyine yarazi ko ndwaye, ariko nyine we yishizeho umutwaro, nyine mubwiye ukuntu ndwaye. Niwe wanshatse, ashaka nimero yanje, aranyandikira, aramfasha muri ubwo buryo. Uwo munsi amafaranga yarayohereje, aramfasha mu bitaro, na nyuma yabwo yaje kohereza yandi. Yarankurikiranye kugeza nkize. Imana imuha umugisha, ndamushimira cyane. Turamusabira umugisha. Icyo yakoze ntabwo nzacibagirwa. N'abandi benshi ndashimira abantu bose bamfashije muri ico gihe. Imana ibaha umugisha. Hari abantu Imana yakoresheje ibintu bikomeye. Wenda uwo niwe mvuze, ariko hari abantu benshi. Nta kintu nigeze mbura muri ico gihe. Ntabwo nabuze umuti, ntabwo nabuze igipimo, ntabwo nabuze kubonana n'umudokiteri. No mu rugo, ubuzima bwo mu rugo ntabwo bwigeze buhagarara. Byose byagenze neza. Donc rero ndashimira abantu bose bamfashije, kandi ikindi ndashimira Imana yankijije. Muri ico gihe ntabwo byari byoroshe, ariko ndashimira Imana n'abantu bamfashije. David, turagushimiye. Murakoze cyane. Turagushimiye rwose, wakoze kutwitaba. Imana iguha umugisha. Hanyuma abantu badatanga imbabazi rwose, mugerageze mutange imbabazi. Niko gukira, mugerageze mutange imbabazi. Hanyuma abantu batarakora subscribe, please bakandeho ndetse balayikinge ka kantu ka like. Ikindi igitekerezo muri comment birakenewe rwose. Kirakenewe. Ni iby'ingenzi. Murakoze kutwamamariza David. Turagushimiye. Hanyuma abantu twabanye mwese, Imana yo mu ijuru ibahe kurama, ibaha amahoro n'umutekano, mugira amagara meza, murame. Turabakunda. Nakagaruka. Ciao ciao.